Abaturage batuye mu duce twagiye dufatirwamo abarenze ku mabwiriza yo kwirinda icyorezo cya coronavirus bagaye iyo myitwarire bemeza kwidakwiye bakavuga yuko bo ngo bagomba gukomera ku ngamba zo gukumira icyo cyorezo cyugarije isi. Kakazi mureba urabona ko na gakontineri niko banyweragamo hari ku mugoroba mu masaha ashyira saa mbiri abo bantu bari abantu bageze kuri batanu ahandi bakuye undi wacuruzaga nawe ni kuri iriya nzu nayo mureba yibegeranye n'aka ka butike hose ubwo basanzemo abandi bantu babiri banyweragamo ayo ni amabwiriza barenzeho byonyine no kuba bari begeranye bicaye urabona aha hantu ukuntu hangana ubundi nta kumuntu akagombye kwinjira amarenze umwe ariko bari bicayemo bageze kuri batandatu no gufobya n'agasuzuguro ni ikibazo kiba cyabonetse mu mudugudu no kuwambika isura mbi mu mudugudu ubwo ingamba tugiye gufata ni ukubabwira ko batagomba kongera kubikora gupima inzoga bakabireka ahasigaye bakagoma hakabaho gahunda aguma mu rugo abaturage ni ugukomeza tukubahiriza amabwiriza leta iduha kuko leta ntabwo ibitubwira itwanze si itareba kure iba yamaze kureba kure ko harimo ingaruka umuyobozi w'umudugudu wa rebero mu kagari ka rukiriya kabiri umurenge wa remera hamwe mu hafatiwe abarenze ku mabwiriza avuga ko kimwe cyari kimwe mu bimenyetso byo gudohoka kwa zimwe mu nzego z'ibanze akavuga yuko ariko bo ngo bafashe umwanzuro wo kwisubiraho ingamba twafashe ni uko iki gikorwa nk'iki ngiki kitazongera kuba muri uyu mudugudu cyane cyane ko twasanze hari abajinjitse batatanze amakuru ku gihe kandi bakabibona bakabicaho ntibabivuge ngo dushake umuti wabyo wuzuye ko twagombaga no kwitabaza izindi nzego akagari ko karananiwe ariko twagombaga kwitabaza izindi nzego zikadutabara ariko aho ngaho twabaye defaya hagati ya kuri wa gatanu polisi y'u Rwanda yerekanye abagabo n'abagore 45 bafatiwe mu bice binyuranye by'umujyi wa Kigali barenze ku mabwiriza yo kwirinda ikwirakwira rya COVID-19 uretse icya rusange benshi bahuriyeho cyo gukora ingendo zitari ngombwa abandi n'abakozi tubari mu ngo zabo bakakirira abantu benshi kandi bakananywera inzoga begeranye hari kandi n'abajya muri utwo tubari ndetse n'abafata imodoka zitwara abagenzi bakazindura mu tubari n'ibindi benshi muri bo bemera icyaha kandi bakanagisabira imbabazi ndi hano kubera twafashwe turi twatanze inzoga mu buryo butemewe mu ibi bihe byo kwirinda coronavirus ndasaba imbabazi mu by'ukuri ntabwo bizongera ndamutse mvuya nahita nshishikariza n'abandi bose ko gutanga inzoga cyangwa se guhereza umuntu inzoga mu ibi bihe ari ibintu bitemewe bari bangahe bari bane ndabatwara rero tugeze mu giporoso umwe aragiye gusigara mu giporoso sinzi ibintu bavuze batumvikana bavuga cyane polisi irahageze we ntwaye abantu basinze isomo ni uko mu by'ukuri tutagomba gukinisha ibintu kuko buri umwe yagombye kumva ko ari uruhare rwe mu kugira ngo ingamba zose zashyizweho zubahirizwe tukumva ko buri muntu yagombye kugira uruhare rwe atiriwe arinda ko abo umutekano aribo baza kumufosinga kubishyira mu bikorwa umuvugizi wa polisi y'u Rwanda CP John Bosco Kabera avuga ko kuba abantu barigishijwe bihagije ariko ntibumva ari ikibazo cy'imyumvire mibi akavuga ko amakosa bagomba kwihanirwa abantu bagifite imyumvire mike ikibazo cy'abantu batihangana bafite intege nke barabwiwe gahunda igihe itangira n'igihe izasoreza cyangwa se izarangirira ariko bakabirenga bagakora amakosa barimo n'abatanga urugero rubi ntabwo rero polisi izabyihanganira kubera ko inyigisho zaratanzwe duhora tuzitanga duhora tubagira inama ubu rero ikiriho ni ukubahigaho bari bose ariko ikiza ni uko abaturage baduha amakuru polisi y'u Rwanda ikomeje gukangurira abaturage kwitwararika ku mabwiriza yatanzwe mu rwego rwo kwirinda coronavirus ikanibutsa ariko kuba birengaho bibakurira ingorane zirimo n'ibihano bikomeye Jean Claude Kwizera I Kigali.